Umugani wa Ruhunga Rwandagije. Habayeho umugabo akitwa Ruhunga Rwandagije, akaba umutunzi cyane. Yari atunze ubushyo bw'inka n'intama nyinshi, ariko adafite abana. Ruhuga yari afite inshuti ye y'amagara, bakuzura cyane, bakagendererana. Ruhuga wa Ndagije yagendereranaga n'inshuti ye, bakanywa, bakivuga, bagaseka, ariko Ruhuga we ntiyasekaga na rimwe. Iyo nshuti ye nayo yaba yamugendereye, nanone bagaseka, bakishima, Ruhuga we ntaseke, agaceceka, maze bikababaza inshuti ye cyane. Hashize iminsi myinshi, inshuti ye iramubwira iti: "Twaruzuye kuva kera, ariko untera agahinda kuko ngushimisha nkaguha n'inka, ukarenga ntuseke, naba naje iwawe bikaba nka kwa kundi ntuseke." Ati: "None iyo ngeso yawe igiye kuzaduteranya twangane." Ruhuga Rwandagije aramusubiza ati: "Shaka inzoga nanjye nshake indi, maze tujye ahiherereye ha hantu hatava izuba, maze nkubwire ikimbabaje." Inzoga barazishaka, bajya ahantu hatava izuba. Ruhuga ati: "Umva ikintu gihora kimbabaje, ni uko ntunze inka n'ibintu byinshi, ariko singire urubyaro." Inshuti ye iramubwira iti: "Uzashake inzoga nziza, maze tuzajye kwa Mashira Sebugabo kuraguza, agahinda ufite kazashire." Ruhuga ashaka inzoga nziza, amaze kuzibona arazikoreza, baragenda. Ngo bagere ku musozi wo hakurya wo kwa Mashira, bahasanga umukobwa w'impazi ya Magama, akaba mushiki wa Mashira. Akibabona arababaza ati: "Murajya he mwa bagabo mwe?" Bati: "Hari aho tujya." Ati: "Nimunsogongeze kuri izo nzoga, kandi ndabiruzi nta handi mugiye hatari kuri iriya nyana y'imbwa Mashira. Niho muzijyanye mujya kumuraguzaho. Agiye ngo gupfusha umwana w'umukobwa, kandi arahisha n'urugo." Baragenda, bataragera kwa Mashira bacumbika aho. Bukeye inzoga barazisiga, baragenda no kwa Mashira bajyanywe no kubanza kumutata. Bahingutse mu irembo, Mashira ati: "Murajya he n'iriya mbwakazi y'agakobwa yantutse igiye gutwara inda y'indaro?" Ati: "Nimuzisubiraneyo, ndanze kubaragurira, nagenda baragurire." Basubira inyuma basanga wa mukobwa, bagezeyo baramubwira ngo nabaragurire, uwo bari basanze yanze kubaragurira. Impazi y'Amagoma aza kumenya ko musaza we yamututse ngo azatwara inda y'indaro. Bamuha izo nzoga arazinywa, arangije abwira Ruhuga Rwandagije ati: "Untambire inda y'indaro, utambire iyo kubyara." Ruhuga Rwandagije arongora Impazi y'Amagoma, amutambira inda y'indaro, undi nawe amutambira inda ibyara. Inzoga zisigaye z'ibice, dore ko zose Impazi ya Magoma yari yagiye izinywaho, abwira Ruhuga ngo naziteranyirize hamwe, maze azikoreze agende azisembuze izindi aziturire, ngo azatekeshe n'ibishyimbo bashyiremo amavuta n'umunyu, kandi akanishe n'inkanda nziza n'umweko wayo, ashake n'ubutega bwiza bw'igikaka, azabijyane nk'umuntu ujya ibwami, kandi ngo anyure mu ishyamba azahasanga agakecuru kari nyirasenge, ati: "Uzicisheyo nk'ujya gusaba igishirira." Amuragura ko ako gakecuru kari nyirasenge se yahemukiye kamubujije kubyara, ati: "Bagashyira ibyo bintu byose nkubwiye gushaka." Nuko umuhungu muzima ajya kubishaka, maze kubibona aragenda, naho ka gakecuru kari kari. Ibintu arabicumbikisha, acaho ajya gusaba igishirira. Agakecuru karamubaza kati: "Aha hantu hagejejwe n'iki ko nta muntu wundi uhazi?" Ruhuga ati: "Nabonye akayira, mbona n'umwotsi, mbona ko hari abantu bahatuye." Arakomeza aganiriza agakecuru, arakabaza ati: "Muri iri shyamba wahaje ute?" Agakecuru kati: "Ni umuruho wahanzanye, maze gupfakara musaza wanjye yanga kunyubakira, ncaho niyizira muri iri shyamba ndahatura." Nuko ahamagaza amata aha abana, hamagaza n'inzoga zitura k'agakecuru, hamagaza ibishyimbo aha abana, bararya birabashimisha, ariko k'agakecuru katazi ko bagira icyo bapfana. Nuko agakecuru kamaze guhaga, kabonye n'ibyo kagiriwe byose n'Umunyarwanda, kati: "Huuu!" Katubonye Umunyarwanda ngo andutire Ruhuga Wandagije. Kati: "Ruhuga Rwandagije ntakabyare, ntagaheke." Undi aramubwira ati: "Erega ni njyewe uvuma." Kati: "Yeee, enda ibiri ibyawe, sinamenye ko ari wowe." Kikuramo na ya nkanda n'ubutega, karabimusubiza. Ruhuga ahendahenda agakecuru ati: "Mukecuru, sinari nkuzi n'ibyo bakugiriraga, nari ntarabaho. Ati none nje kugutarura no kukuvana muri iri shyamba ngo njye kukubakira." Agakecuru karacururuka kati: "Ubwo uri umwana wanjye, enda ubone icyo unkorera. Nugikora ndamenya ko unkunze." Ati: "Enda karaba urye izi mboga." Undi arazirya, arangije barahaguruka n'abana bako arabajyana. Bageze mu nzira, agakecuru kati: "Ubyare uheke, mwana wanjye." Bageze iwabo, yubakira nyirasenge, amuha n'ibintu. Umugore wa Ruhuga Rwandagije arasama, arabyara abahungu n'abakobwa, baranezerwa. Ya nshuti ye yaza noneho bakizihiza ibirori, bagaseka, bakabyina. Si njye wahera, hahera umugani. Umugani wa Nyangoma ya Nyabami. Kera habayeho umugabo akitwa Nyangoma ya Nyabami, akagira umugore witwa Bibero Byera Impuga. Babaho, burya babyara umwana w'umuhungu. Umusozi Nyangoma ya Nyabami yari atuyeho, hari hateye igisimba kirya abantu baho kirabamara. Hasigara abo mu rugo rwa Nyangoma ya Nyabami gusa. Bibera aho, nuko Bibero Byera Impuga asama indi nda. Nyangoma ya Nyabami n'umuhungu we bakahura inka. Bibero nawe agasigara akukira inka, maze akayarunda ku icukiro. Nuko igisimba kikajya kiza kurya amase yose kikayamara, ntumenye ko hari ayo bigeze guhata. Umunsi umwe Bibero agiye guta amase ku icukiro, ahahurira na cya gisimba. Kimubonye kiramutanguranywa, kiramubwira ngo naramuka akivuze ko ari cyo kirya amase, kizarara kimuriye nta kabuza. Umugore abanza gutinya, ntiyabibwira umugabo. Bukeye sinzi uko umugabo yagiye ku icukiro, asanga nta mase, mbese ari ntawamenya ko urugo rutahamo inka. Abaza umugore ati: "Mbese ko mperuka gukukira inka, amase uyashyira he?" Umugore abanza gushidikanya, ageze aha amubwira mwongorera ati: "Rimwe nasanze igisimba kiyarya, kibonye ko nakibonye kirambwira ngo nindamuka mbivuze kizandya." Umugabo ati: "Ibyo nabyo?" Ati: "Ihorere, nzakigira umugambi umwe gusa." Buracya mu gitondo, umugabo akora ku muheto we n'imyambi yawo, ajya hafi y'icukiro aragitegereza, araheba cyanga kuza. Amaze kukiziguruka ajya kwiragirira inka. Nuko ntamaze gutirimuka aho, cya gisimba kiraza, kibwira umugore kiti: "Urajya he se? Uranyihisha he?" Igisimba kiramurya, kimufomoza inda yari atwite, kivanamo abana babiri. Kimaze kumurya, kijyana abana bombi, kibaryamisha ku buriri, nicyo kiririra kibaryama iruhande, ngo umugabo agire ngo ni umugore we wabyaye. Burashyira buragoroba, umugabo n'umuhungu we bacyura inka. Bageze mu rugo, umwana acanira inka, umugabo ahamagaza ibyansi byo gukamiramo, igisimba kiramubwira ngo naze abijyane, ngo yaruhutse. Umugabo arishima, atuma umwana ibyansi, inikiza inka arakama. Uko akama akajya abwira umwana ngo nashyire nyina amata. Umwana akagenda agahereza igisimba agira ngo ni nyina, igisimba kikayiminura. Inka zimaze guhumuza, umugabo ajya kureba umugore, akubise igisimba amaso asubira inyuma, abwira umuhungu we ati: "Yobora inka ndaza ngukurikiye." Umwana ashorera inka, baragenda. Hashize umwanya igisimba kirahamagara, kigira ngo cyumve ko hari umuntu ugihari, gisanga ari nta muntu ukiharangwa. Nuko igisimba kibera aho n'aba bana, mu gitondo no ku mugoroba kikajya kibakaranga, kibabwira ngo: "Singukaranga ndagukuza, singukaranga ndagukuza." Nyamara ubwo cyamara kubakaranga kikabasiga aho, kikajya guhiga. Abo bana kandi uko bakuraga niko barushagaho kuba beza, maze igisimba cyabareba bakagitera ubwuzu, amacandwe akacyuzura mu kanwa. Abana bamaze gukura bakajya bajya kuvoma, umunsi umwe bahura n'umukecuru, arababwira ati: "Nimumene icyo kibindi, maze muce n'icyo kigozi, mukizirike ku nsina, mwigendere." Abana batura hasi ibibindi, barazitura, imigozi bayizirika ku nsina. Umukecuru ababwira amazina ya se na nyina, abaha isogi n'amasaka ngo bagende bayanyanyagiza mu nzira. Abana baraboneza baragenda, banyura ku bahinzi, barababwira bati: "Yemwe mwa bahinzi mwe, mwagahinga kera keza Imana ubukombe, mwaturangira ku gishungwa cya Ruganzu? Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero Byera Impundu, data wacu yari Rwishyura rwa Muhigi, marume yari Muzigwa n'Inkindi." Igisimba cyaraje kirya mama, data araziyobora ikijorojoro, azicyura ku gishungura cya Ruganzu tuvuye i Mukuye. Abahinzi barabayobora, abana bakomeza kugenda. Igisimba kimaze guheba abana bari bagiye kuvoma, kirabakurikira. Abana bageze ku gishungura cya Ruganzu, babona umugabo batazi ko ari we se. Baramubwira bati: "Wa mugabo we, ntiwaturangira ku gishungura cya Ruganzu?" Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero byera impunga, data wacu yari Rwishyura wa Muhigi, marume yari Muzigwa n'inkindi. Igisimba cyaraje kirya mama, data aziyobora ikijorojoro, azicyura ku gishungura cya Ruganzu tuvuye i Mukuye. Se arabamenya, aborosa amasinde, arabahisha. Mu kanya igisimba kiba kirahageze, umugabo agitera icumu aracyica, agitsinda aho. Iki gisimba kigisambagurika kiramubwira kiti: "Caka agatoki, caka n'aka, ukuremo ibyawe byose." Umugabo arabica, abikuramo byose uko cyari cyarabiriye. Abana bakira igisimba batyo, babana na se na nyina bavanye muri cya gisimba, baratura, baratunga, baratunganirwa. Si njye wahera, hahera umugani.